80% by'abakristu bashobora kuba batazongera kwerekeza ibirenge byabo mu nsengero bitewe n'amategeko mashya yaje mu igazeti nshya ya leta. Reka mwumve aya mategeko ukuntu akakaye kandi akakariye buri wese, yaba umupasiteri cyangwa se umukristu n'urusengero muri rusange. Muhawe ikaze. Aya ni amategeko yavuguruwe ndetse haza n'andi mashya. Byabaye ku itariki 7 z'ukwezi kwa gatatu 2025. Itegeko rya mbere tugiye guheraho, nubwo rikomeye ariko ntabwo ari ryo rikomeye kuruta andi. Irikomeye kuruta andi ni iriri ku mwanya wa nyuma. Ngaho mva, okay. Tunyuzemo mu ncamake, reka hano hari itegeko rya mbere ryashyizweho, riragira riti: amatorero yose agiye kwiyandikisha bundi bushya mu turere. Ayo matorero agiye kwiyandikisha bundi bushya mu turere, mbere y'uko bayandika azajya yishyura miliyoni 2 adasubizwa. Kwiyandikisha mu karere ni miliyoni 2 ku itorero cyangwa se idini iryo ari ryo ryose adasubizwa. Iryo ryari irya mbere. Kabiri, ubwo ni incamake, turagenda tunyuramo mu ncamake. Uhagarariye itorero n'umwungirije bagomba kuba bafite impamyabumenyi mu by'iyobokamana cyangwa se equivalence, barize nibura amasaha 1200. Ndarisubiramo: uhagarariye itorero n'umwungirije bagomba kuba bafite impamyabumenyi mu by'iyobokamana cyangwa se icyo bita equivalence, barize amasaha nibura 1200. Iri ni irya kabiri. Irya gatatu, amatorero agomba kuba afite action plan igendanye n'iterambere ry'imibereho myiza y'abaturage bari mu karere. Amatorero agomba kuba yarateguye ibijyanye n'uburyo agaragaza azateza imbere abaturage bo mu karere iryo torero ririmo. Iryo ni itegeko rya gatatu. Action plan ni ukugaragaza, baragaragarije ubuyobozi ibyo bagiye gukora bigomba guteza imbere abaturage bo mu karere. Ikindi gikurikiyeho, icya 10. Icya 10 kizajya kinyura muri banki. Nta muntu wemerewe gutanga icya 10 ukabonye, kizajya kinyura muri banki. Iyo ni tekinike yo kugira ngo ayo mafaranga yo muri banki nyine abe yabasha no gukurwaho imisoro ndetse n'ibindi. Ikindi gikurikiyeho, amaturo mu rusengero cyangwa se mu nsengero no mu biterane bizajya bimenyeshwa akarere na RGB. Igihe cyose hari abantu bagiye gutanga amaturo mu nsengero, igihe cyose habaye ibiterane bimwe biba ku gasozi hanze cyangwa se ibitaramo, hakabaho kwitanga kw'amaturo, ayo maturo bigomba kuba byamenyeshejwe.